Murakaza neza muri The Green Lounge Kicukiro Sonatibe mu nyubako y'agahebuzo Silverback Mall ku igorofa rya nyuma rooftop aho wicisari n'inyota wihera maso ku byiza bitatse mu rwa abakunda indyo ikungahaye ku ntungamubiri itagira amavuta bakunze kwita ibigande n'ibinyarwanda nta handi mwayisanga iteguye neza kuharusha sibyo gusa kandi kuko n'ibindi byose mukunda tubibafitiye Buriki kikoni cyacu kirangwa no gukoresha abahanga babihuguriwe gusa kuri service hose nakubwira ikitwa gasigane no kurangara n'abakiriya biba handi uzaza ubihungire muri The Green Lounge number 1 kuri customer care mujye utegereje kandi wifi yaho yihuta kandi idacikagurika ikumara irungu ugira se ngo hari ikindi byamamare bya muzika sport na sinema nyarwanda bahakundira Ni wawo wabastari kuko bafatwa nk'amata y'abashyitsi ntitwakwiyogerwa kandi aba DJ ba mbere mu gihugu basusurutsa bahasokeye ku mugoroba by'umwihariko muri weekend The Green Lounge inatanga delivery service bivuga ko watanga komande bakayikugeza aho wifuza uhamagaye kuri 071 971 255 The Green Lounge Rooftop ya Silverback Mall. Wow! Himukacikanwe. Na mashusho hagaruka kuri inama ngiye kukureka ugakomeza ukurikira rwose mu kanya gato cyane ariko mbere yuko nkureka ngo ukurikire ayo mashusho unumve byinshi byatangarijwe muri iyo nama ndagira ngo mbanze nyinyuremo mu buryo buvunaguye na cyane ko ari abayobozi batandukanye bavuze n'ubundi utaraza gukurikira bose nahisemo ko ukurikira bamwe mu bayobozi b'umutekano wumva icyo basabye abaturage baturiye imipaka n'imirenge itatu ihana imbibi na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo n'aba baturage rero basabwe kugira amakenga mu rwego rwo kwirinda ko hari icyatuma umutekano wabo uhungabana ndetse n'icyaturuka hakurya kikaba cyabahungabanyiriza uwo mutekano babisabwe rero n'ubuyobozi bw'intara y'uburengerazuba bwo kuri uyu wa kabiri bwaganirizaga abatuye muri iyo mirenge itatu n'icyanzarwe bugeshi ndetse na busasamana yose ihana imbibi na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ni Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo by'umwihariko nayo imaze igihe irangwamo umutekano muke kubera intambara imaze igihe isakiranya ingabo za hari ya FARDC n'inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 wa Kinshasa nayo imaze igihe igaragaza ko ifite umugambi mubisha wo gutera igihugu cy'u Rwanda ndetse ikaba yanaruhungabanyiriza umutekano bijyanye no kuba irushinja kuba ari rwo nyirabayazana cyangwa se ari rwo ngo rufasha umutwe kugeza ubu ngubu uri kugenzura ibice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru mu mugambi kandi leta ya Kongo ihuriyemo cyo kimwe n'umutwe wa FDLR ugizwe n'abiganjemo abagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi guverineri w'intara y'uburengerazuba Rambert dushime imana yabwiye abanyamakuru ko gusaba abaturage kugira amakenga biri mu rwego rwo kwirinda ko hari uwabaca muri humye aturutse hakurya akaba yabahungabanyiriza umutekano guverineri dushime imana yanasabye abanyarubavu kandi kudakuka imitima ahubwo bagakomeza imirimo yabo bijyanye no kuba rero umutekano w'igihugu cyabo urinzwe ijana ku ijana abaturage nabo hari byinshi bagiye batangaza bagaragaza ko bizeye ingabo zabo ijana ku ijana ndetse bakanavuga ko umutekano wabo urinzwe ariko kandi n'inzego z'umutekano hari icyo zasabye abo baturage reka nkuko natangiye mbigusezeranya nkureke ukurikire izo nzego z'umutekano umva icyo zasabye aba baturage. Kuna ni mambo kugira ngo tujye muri ibyo. Na mambo yuko abanyarwanda aho tugeze aha iterambere dufite mu kanya watubwiraga imihanda n'ibindi byiza biri imbere hanyuma turangiza tujye kuyobya ubwenge bwacu tujye kuyobya urubyiruko. Kandi muzi yuko iterambere ryose rishingiye ku rubyiruko. Na mbasaba rero yuko twese dufatanyije twabirwanya. Ikindi kikunda kugaragara hano ni ibintu bijyanye na fraude. Nivuga fraude ngira ngo abenshi bari burebe hasi kubera yuko uyu murongo wose wagira ngo ni we fraude ni dutunze. Fraude muzi yuko ntabwo yemewe
kubera yuko itateza imbere mu kuvuga ngo nitwemera fraud kaza waundi wacuruzaga gacuruza neza ntazabona isoko ndetse na misoro twabonaga ituviramo ibitaro ituviramo imihanda ituviramo n'ibindi bitandukanye ntabwo tuzabibona numva ngo ndazajya ku muntu ku giti cye ntabwo Yesu twese tuzayahura bivuze ngo rero turasaba twese dufatanyije twamagane fraud iyi myenda ya caguwa inkweto n'ibindi bitandukanye ndetse akanaziramo n'ibindi bitwangiriza ubuzima kunda cyane muri imirenge yacu Sasamana Nzarwe na Buteje ariko sibyo nibyo hari ubwo uzana fraud uzana ipfunyika cya fraud utasatse yinjije ahantu akaza agahisha wamenya abaje mu iki cyane cyane yuko twebwe dufite umwihariko wacu wihariye ndavuga iyi mirenge yacu muzi bihe twigeze kubamo mu gihe cyashize ari utabizi igihe twabayemo cy'abacengezi muzi umutekano twabuze noneho muzi yuko n'ibisigisigi byabo bigihari ntabwo mubizi muzi ko bari hakurya FDR n'abandi bakora hari ubwo iyo uretse umuntu akinjira akazana ibyo bintu kutitunga ko yazanamo n'ibindi byatugirira nabi tuzanamo n'ibindi byaduhungabanyije umutekano murashaka ariko tuva muri iri terambere ryiza twari dufite hano baturage beza nibyo twifuza nibyo twifuza oya nibyo tutifuza mureke twirinde ibintu ibyo ari byo byose byinjira mu gihugu cyacu binyuze mu nzira zitemewe nubanga izo nzira baba banyuzemo ntabwo zemewe kuba zitemewe rero tugomba gufatanya twese tukazifunga tukabyamagana kugira ngo ejo bitazaduteza ikibazo si byo ikindi navugaga cyane cyane muri iyo fraud hari byinshi biva hakurya nyine byazanaga iyo kanyanga cyangwa se izo nzoga zitemewe n'amategeko hari urwo rumogi ruza biza kutwicira ubuzima ariko hari n'ibindi natwe dutwarayo bitari ngombwa bishobora no kuduteza inzara nabyo bigiye binyuze mu nzira zitemewe aba numva yo dufatanyije twese hano dukwiye guhagarika ibyo bintu bitemewe n'amategeko tutari no mu mico yacu ituranga hari ikindi najya ngo mvugeho cyane cyane muri Buteje ariko ndetse na hano kijyanye no gutema amashyamba dutwika amakara dutwara hakurya najya ngo mbibutse yuko nabwo bitemewe ko mu kwangiza ibidukikije ndetse hari n'itegeko rihana umuntu uwo ari we wese wangiza ibidukikije mbasaba yuko ntabwo tuvuga ngo gutwika amakara ntibyemewe biremewe ariko abiherewe uburenganzira byaba ari ishyamba ryawe ariko kikaziririza kujya mu ishyamba ritari ryawe rya leta ukajya kuryangiza kandi tuzi akamaro k'ibidukikije icyo bitumariye iyi mvura mubona n'ibindi byose iki kirere dufite nuko tuba twabungabunze ibidukikije sibyo ikindi najya ngusubizeho yuko gavana ni ikintu kijyanye no kwambukiranya imipaka mu buryo butemewe kunyura muri izi nzira za pani najya mbabwire yuko ni icyaha gihanwa n'amategeko ndetse harimo n'igifungo hagati y'ukwezi kumwe n'amezi atandatu ndetse n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 500 ariko itarengeje miliyoni z'amanyarwanda rero kuba duturanye n'abaturanyi tukaba nta kintu dufite kitubuza cyangwa se
cyatuma ujya kwambuka bikugoye ubwo n'ubwezi foras boda ugenda ukambuka kandi bose bisanzwe bikunda bigomba kujyayo umenye ko bitemewe n'amategeko ababikora mukwiye kumenya yuko murimo mukora ibyaha kandi bihano ariko kubera aya miyoborere myiza b'abaturage bacu beza bumva bakumva ubuyobozi tumwe batari ngombwa kugira ngo tubahane ibyiza rero yuko tubahagarika sibyo ndagira n'izindi magambo cyangwa natinze dufatanye ibyo nibyo bibazo cyane cyane tugukunda guhura nabyo kandi bihungabanya umutekano wacu babasaba yuko dufatanyije twabirwanya kandi tukabirandura burundu tukagira amahoro tukabaho dutekanye ibyo dukora bigatera imbere ikindi ni ikintu kijyanye n'ubujura ubujura cyane cyane bibanze mu myaka yacu ndetse tubara amazu n'ibintu nubwo bwose atari bwinshi ariko nabwo burahari bintu mu bibangamiye umutekano kandi dufatanyije twabirwanya kuko ababikora barazwe ntibazwe dufatanyije tugatanga amakuru abo bantu bagafatwa nyuma byadufasha kugira ngo turusheho kuba dutekana nta n'impamvu y'uko umwe akwiye kuvunika ashaka imibereho noneho undi akaza agashaka guca mu nzira ya bugufi yo kugira ngo abone ibyo atabujije turabizi n'ababikora n'abatuvamo n'abo tubana nabo dufatanyije rero nabyo twabirwanya nk'uko agamana munyemereye nagira ngo mvuge muri ibi byose twavugaga tubigizemo uruhare nk'abaturage abayobozi nzi ko hano harimo abayobozi b'amasibo abayobozi b'imidugudu ndetse n'ab'imirenge turi kumwe twese dushyize hamwe imbaraga ibintu twabirwanya bikaranduka burundu mu mirenge yacu ariko twabirwanya gute nuko amarondo yacu agomba kuba akora neza ushinzwe gukora amarondo akumva yuko ari inshingano yishakira umutekano ashakira umutekano umuturanyi we hari ntuza tumaze kumenyera nk'abanyarwanda aho dusaba buri umwe wese kuba ijisho rya mugenzi we tugatangira amakuru ku gihe sibyo tukamagana ikibi icyo ari cyo cyose dufatanyije rero numva yuko twabigeraho tukagira amahoro tukabaho neza tudakwiye kwemera ubwo ndabwira ba mudugudu ndabwira b'amasibo nta sibo na rimwe rikwiye kumva yuko cyangwa rikwiye kwemerera yuko ibiyobyabwenge furodi n'ibindi bica muri iryo sibo tuvuze ngo ntabwo tubishaka kuko ba bandi binjira hano ababikura hakurya nta handi banyura ntibanyura aho dutuye ntibanyura mu midugudu yacu ntibanyura mu masibo tuvuze ngo ntitubishaka ntibishoboka kuki twemera kuba reka nkurije rya jambo bajya bavuga kuba insina ngufi cyangwa se kuba ntibindebe ni ukuvuga ngo n'ibi byo biyobyabwenge twavugaga aba bantu bambukiranya imipaka mu buryo butemewe aba bantu ba furodi n'abandi kuki bakoresha isibo yacu kugira ngo banyuremo kuki abo bantu tubahamagana tubahamaganye nta yindi nzira yaboneka sibyo ndagira rero musoze bashimira cyane babwira ngo tugire umutekano